atagira ubwenge ushaka gusakuriza n'abafite none ndagenda twigaga kuri yahise muri jura nje ndakuriye muri shabiriye pastor we none nzana nakaza ndinda abandi bose bakaja kuri rasambema nakaza nkereza nari chamamara none ndeba cage bamaze kurimba zairwa dalape ukusinyise naho ngarukiye none nama ngenda mfata igipanga kidacyaye nama nciri shati ha ukuboko kumwe ukundi ndakureka cage bayirangije gutya prefagiye gutanga amatangazo amaze ndikora gange rasambure mirasenyuka babare bicamamare ariki chogi narimbaswe na satan yesa akavuga ngo mishari we uzova muri ibyo ubu mukozi waje mwese amen haleluya haleluya uzarekana pasaporo ukerekana biye warangiza ukinjira mu ndege nagisa amahirwe nayigiyemo kandi nibwo bwa mbere kuva mvutse ariki ndege nziza ye ariko nyibaza ibibazo bitatu kibazo cy'imbere nari kumbaza ngo iyo umuntu ageze mu ndege azayifata gute cyakabi bemeye ko abadutumira nabo barabyemera bashumba beza imana ibahumukisha ndakabije ntarondogoye uko sinorekera gucyo imana ihabwe icubahiro ndashimira kuri evangeliste Rwiyereka na Moise nari abantu ni inshuti zanje kunda Rwiyereka nari navuze mu miti bampa turayigabana mpindutse kubera ko turabavuga butumwa batatu rero ako kantu natekereje nari kukirekeragamo niko batubwiye Rwiyere wihangane ndashimira kubwaga papa nawe wavuye Kenya ndashimira kubaririmbyi bamaze kuturirimbira bavuye mu Buganda no muri Kenya nimba hari ibintu bibiri nkunda nkunda umuntu uririmba neza nkunda n'umuntu uzina neza ibyo bintu ndabikunda cyane ariko hari ikibonge kimwe kiririmbye hano ndavuga se ijwi ko rirava muri uriya mugabo akuriya mugabo ariko afite ijwi ryiza ye nabe nkaza avuge ngo ngaho riri ba utere sasa siniko mubona sinzi yica ko ndabona ari kicana nkabona kandi nigikuru tawa umenya umuntu yumushi siko ye ariko hoya umupapa we ndamubona ariko aracyari muto cyane aracyari mutoya n'umupapa ariko aracyari muto none pa uririmbe ngaho ririmba uririmbe kandi hari umuntu uzuririmba ukabona ni ibintu ayikora agahumiriza akajwigiriza ariko uyu mugabo ibintu uzosakoraniza twese imana icuba haleluya yenda nimba utora bakwakira nimba kabangahe baze nabo biyaminiye Rwiyerekana Moise nabo bagume bitegure na gapapa natwe gati tuvira aho natwe gatwe kabashi naho gato Karame, reka ngwibarize, yego
ijambo rya mbere yiyogoshesheje neza gira gira hanga ijambo rya kabiri yambaye smart tuzatubwizanya ukuri imana iguheze umugisha araberewe ameze neza nibyo akora urabona bimeze neza rero ngusabe umugisha w'imana imana iguheze umugisha turirimbeho iminota ko ndayireba hano ndayijera uko nishaka mbishine nicare ijambo se ntitwagyumvishije hari umwana twazanye Desire hari abatambuka hari abandi bene data bavuye ibukavu nabo nibaze twebwega turabanye Kongo ngabaza mugisha bwana sifio nevera ngo akeneye ko mvuga gato mutanga imibiri bibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ni aririndi jambo rirutiryo pe ni jambo ryiza ndabinginga kubwa imbabazi zima ngo mutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ni muri shobora iyo jambo muzaba muri abagabo bakomeye nauja kuvuga byinshi icuranga Sangue
Yesu Zani mitwaro yawe uyimuharire Wino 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 Usange Yesu Usange Yesu Zani mitwaro Zani mitwaro yawe uyimuharire Usange Yesu Usange Yesu Zane chawa jose harabantu bavuga ngo kora kuri ako kandi kari kandi kari hefu hariya ko baravuga ngo ngube nkugakoraho nako nga yisureho tumve narwanye intambara nziza narangije urugendo narinze ibyo kwizera ibisigaye mbiciwe ikamba ryo kukiranuka iry'umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi nyamara sinjye ngenyine ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose kwize hari ahandi tubwira abagabo babiri bagira nabi bari munsi ya yubu icyenda haravuga ngo gira umwete wo kuzaho ndi vuba dema yarasigiriye kuko akunze iby'ikigihe kono ajya i Tesalonike Kirisati nawe yagiye i Galati naho Tito yasigaye i Dalumatiya ari umuntu ushaka mureba ahari Luka igisa munsi Alexander cumi na kane n'uwo nari nkeneye gusa Alexander sha reka gusasa ibintu ngahe shiramo
agaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byukurye kuko urugendo ari runini rukomereye rukomereye Imana ibaheze umugisha kandi Imana ibiteho yeme mwogashwa noneho uno mucuranzi wacu karacuranga agasano wacurangira abakecuru n'abasaza aha turi abajene twe Ndarisitseho gato. Ngiye kuvuga hejuru y'urugendo safari abavuye muri Amerika urugendo mu cyongereza niki iki mwumvi abisi igifaransa Jean Docteur voyage mu giswahili ni safari buriya urugendo rugira definition iyo umuntu aje kuja mu rugendo hari ibintu bisabwa kugira ngo akore abone guhaguruka agende ndavuga ibintu bine nimara mbabwiye urwo rugendo rw'inepfo sirwo tuvuga ngiye kubabwira urugendo rwo kuja mu ijuru nimara mu minota 10 ningahe sigaye nyica kandi mwene data urakoze wa imana iguheze umugisha kintu cha mbere iyo umuntu aje kugenda hari kintu kigomba gusabwa ugomba gushaka cha uranza muragira ijwi rigufi papa zubanza ugashaka itike tike ukagenda kwa gapapa tewe mfite urugendo rwo kuja mu Bugande none nimba wogera kudufaranga iriya ngiye nkaba nzazibona nkugaruriye yamara kubona tiki akaza akabwira madamu ngo sheri urugendo rwa kamiritse ijambo rya kabiri aza akora asamubwira ngo reba udushati tudacitse ku makoro n'amapatara akiboneka ushire uyamese siko tuba tubwira ijambo rya gatatu uzusezera abaturanyi ukababwira ngo yewe ndazindutse inefoga ntanga tukigira ariko iri iwacu wakazubabwira ngo yewe muzokamira abana inka ariko hano uzumubwira ngo yewe ndazindutse uzandebera umugore n'abana uzi igitume tuzadusezera n'ugihe n'ugenda abana bakarwara cyangwa umugore akarwara cyangwa akabura ifaranga uzubwira inshuti ye genda kwa Alex ndabizi ko atakubura ifaranga ijambo rya kane azakora azahaguruka akagenda siko ye suko tuzatugenda ariko sasura urugenzi twatangiye uru mwamubona tuzi natwiruka uru rugenzi mwamubona abagabo n'abagore bose babavuga ko babagenda narwo ni ibyo bintu bisabwa hasabwa itike buriya ntawaje Kanombe adafite itike y'indege ngo yurire mu ndege twese tuba twaragiye uzerekana pasaporo ukerekana biye warangiza ukinjira mu ndege nagize amahirwe nayigiyemo kandi nibwo bwa mbere kuva mvutse
lakini ndege ni nziza yo ariko nyibaza ibibazo bitatu ikibazo cya imbere nariko mbaza ngo si iyo umuntu ageze mu ndege azayifata gute cyakabi ese umuntu twicarana turumvikana ijambo rya gatatu nimara kugera iriya mu kirere ndareba iriya epfo ko bizabigenda akindeke ariko yemwe nukuru ku imana umuntu utazubona icakora siho honyine mu ndege habi bitangaza bitabaho nabonye bitangaza ntaraba biriya yatugiye ngo narwanye ntambara nziza narize izugenda ese uri mu rugendo rwo kuja mu ijuru cangwe uri mu mafyeri gusa nta rugendo ufite iyi nzira twatangiye iyi yananiye abagabo bari bakomeye kurusha uko wowe utekereza yananiye abavuga butumwa bakaza babwiriza itorero rikarira bagahaguruka irabatagangaza baratagangaye barepfo mu muhanda yananiye abakobwa bataramaga icumweru batarya batamwa iyo nzira yera bananiye bavuyemo ubu ngubu ko barogosha ingoyi Israeli abagore bakuruta bavuyemo ubu ngubu baricaye ubaje mu bindi bintu isira ngo niyo abantu bahebye amagara yabo isira izisha maragabo bahaza amagara yabo biri isivuga ngo umuntu niyemera kunkorera ngo abanze yikorere umusaraba ariko ari ikintu cyambe ubanze wiyange tekereza kwiyanga ugakunda undi mugabo iyi nzira niyo abantu biyanga bagakunda inzira yo kuja mu ijuru kandi ahangiriza umuririmbyi ari mu guhimba akaririmbo k'agace kadafite igitero gafite igitero ni refuri kikagira iya kabiri n'iya gatatu yazashika hano akamagira ngo yashitse mu ijuru barananiwe hari abayumbe imana imugutiza amaso yabona igiheko akamasara agasara seyo ni kigushashije ke ngo kera kuna bayikomeye wewe suko bampaye gatuti sinda mukanye ngo nabaye igikomerezwa hehe nakomeye muruvu umuntu w'umugabo wanga kuza ngo ifoto imeze nabi ngo ngo w'inzira yaramunaniye abarevera bafite imisaraba itandatu azashanja kucumweru inzira yaramunaniye baratagangaye niko sha hari abasoliste bacuranze kukurusha wewe baratagangaye babivuyemo baricaye none ko abantu benshi baba batagangara twokora iki kugira ngo twebwe tuneshe urugendo titovuga ngo amina ba ijambo rya mbere ngiye kuvuga ibintu bine tugomba gushaka kugira ngo tuzaje mu ijuru ikintu cya mbere ni ukugira umutima ubabarira no gusaba imbabazi biriya sivuga ngo nutababarira mugenzi wawe nawe imana ntizokubabarira mubabarirane nimubabarirane uru rugenzi ruroroshe kurugeramo abantu barimo kuja gusaba imbabazi ngo nimuzane abagabo ngo urazana abagabo ngo aho ngo wantutse uru rugenzi nta bagabo baba mutabatemwe uru rugenzi ni umutemo wawe ni ijambo ry'Imana wari wabona pasiteri revera na visi bakorogana bamara bakazatera za haleluya munani haleluya visi ntayakire
ariko akazabwira abakristo ngo nimuzamure icubahiro cema urugenzi rw'abananiye mwembi ariko igisabwa nuko tubabarira twamara tukamenya gusaba imbabazi haleluya tureke bagere gutaba haleluya iyo umuntu atazi kubabarira no gusaba imbabazi Dawudi ariko Dawudi we Dawudi nene la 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 Bwana sifiwe. Dawudi yagiraga umutima wo kubabarira. Ariko wewe wafashe agenda wandikamo ngo nyamunezero. Mu 2021 yigeze kunsubiza na uracabifite 2023. Mbingu ya nani utahindi. Ijuru ryandu zinjira ugifite inzigo z'imyaka 2. Nimubabarire. Nimumara kubabarira musaba imbabazi. Tukovuga ngo ami. Tukovuga hezmani shuwe. Haleluya! Haleluya! Mama barira! Makimani mabase! Kwihana subuhanga! Cyangwa guca mu bwenge! Nuko anamuza yukurumuki urumunyasha. Gandala karta diza. Pike sabre gori. Ijambo rya kabiri ndatinze. Ijambo rya kabiri ni urukundo. Bibiri iravuga ngo kuko Imana yakuza bari mwisi cya ngo bzatumye itanga umwana kireke Abanyumva n'inshuti bakiramukanya abanyamasengesho n'inshuti bakivugana abakondigitari n'abakondigitirisi barakoroganye Bibiri iravuga ngo nudakunda mugenzi wawe ni gutubesha ngo ukunda Imana mutaravuga dukundane Nidukunda uru rugenzi tuzarushobora yewe reka nkubwira amakuru n'ukuru kw'Imana nubona uwanyu yatebagaye umubwire ngo haguruka dukomeze urugendo dukomeze sha muzi gituma abasirikare baza bashobora urugamba kibaza batakajorite ku rugamba aho hantu kajorite yarasiwe horasirwa abagabo umuna ariko kajorite bakamurekipera kugira ngo hatuye idafata kajorite ariko abanyamasengesho bari mu gutaza kajorite abaririmbyi bagataza kajorite abaririmbyi abashumba bagataza kajorite z'abapaste abasore bagata abandi basore reka mutu wawe mukunde umukuya kuya umujane mu ijuru haleluya uyu nguyu ntagezwe kuririmba azafata mikoro ntakeneye kunda yifata warapfuye iki gituma umuntu yikubira mikoro kandi abandi nabo bafite amajwi hesha mundi twagi ahantu titwavuga ngo amen hesha mundi twagi ahantu umwana umwe arikubira arikubira nta mafuta yari afite ndaruhanongorera undi twari kumwe turi ya mwana ndamukosora naheza abandi baririmbyi bari hano reka ndangize hasigaye iminota yaje kingahe titwavuga ngo amina reka mbabwize ukuri kw'Imana nimukundane mwabaririmbyi kwese wanyu mukobwa nagenda nabi ugende mubwire ngo se shuti yanja we bigenze gutema wakwihanganye tugakomeza urugenzi byeringira na mukristo ngo umwe akazate bagara byeringira akamubwira ngo mwizere ngo papa ihangane hasigaye kajya gatukandi wabona hadi ariko avuga ngo hasigaye kure bato safari urugenzi ni rurerure ariko kwize mukubita mu mugongo umushike mucumba gurike muragira ngo iyo yose atagenda bamukwega yikoreye umusaba ngo agenda boroga abagore ngo bakazamuto
nubundi umunyago wavuye mu nda ya Maria na Yosefu batigeze babonana kiri hari ikintu cangwe ni kinyamapepo ngo niko bari kugenda bavuga uriya numuzima Yesu ngo akunda makavuga we ngo se nindeka Pastor Michel abashaje ariko na no yitagira ubwenge uzushaka gusakuriza nababufite no ndagenda twigaga kuri yahise muri jura nje ndakuriye muri shabiriye Pastor we no inzana nakaza ndinda abandi bose bakasha kuri assemblement nakaza nkereza nari icamamara no ndeba cage bamaze kurimba zairwa dalape ukusinyise naho ngarukiye no nama ngenda mfata igipanga kidya cyahe nama nciri shati ha ukuboko kumwe ukundi ndakureka cage bayirangije gutya prefagiye gutanga amatangazo amaze ndikora gake rasambure mirasenyuka babare bicamamare kichogi narimbaswe na satana yesa kavuga ngo mishari we uzova muri byo ubu mukozi waje mwese amen haleluya haleluya barukunda tena yesa dukunza urukundo ruhamuri yaravuze ngo yema barusha na baremerewe ni muze musange yesu numunya babasi kandi muzihagije hari umunsi gitovuga ngo harumunsi yasaza umukobwa w'umubandi aho kuri robine aho ariko yesu yagiraga amayeri aho arashe kandi akicara kuri robine karategereza agategereza umugore uzuza saa sita kuvoma ngo amare gushika atimwiriwe muko ati atese ni meza umukobwa ntiyari kamusubiza kuko yari azi ibyo avuye atariko muko wompa amazi yo kunywa ntiwoba ugize neza amasaba umukobwa ngo ngo agatwenge ko kumukwena atese ni gute noneho abayuda mubiye ngusaba abiwace samariya simwe mwatunenye ese singeke kivomesho sinagusanzura iyo utibuyemo nawe ukaseya yesu ntiyarakeneye kivomesho oya yesu ntiyarakeneye yambe muzi chatumye ngo yamubwiye gucyo ngo yarashaka kumuhesa ngo arebe ica mubwire aramubwira ngo amazi nzatanga nzanye atanga umuntu ari kumwe n'umugore n'umugabo zari umugabo wawe wa mukobwa ngo mu mutima we hahinda umushitsi aravuga ngo nukuru kw'Imana nta mugabo ngira yesu ati hagarara nakubonye ukirya n'umugabo wa gatatu kandi nawe si uwawe icyakabiri wari ufite batanu nabo si abawe wa mukobwa ati narondo ninde wakubwiye ibyo yewe atese ni wowe mesiya twabwiwe uzoza gucungura Isirayeli ntitwavuga ngo amen yesu ngo aramubwira ngo genda inzaha zawe ndabibabariye haleluya kubera urukundo ntitwavuga ngo amen yesu yagiraga strategi yo kwicara kiyorambuye amaguru kaza kama kikunje aya mavuta ntitwayacuruzaga tukayafasha abakene ariko yesu mukesha yesu azamenye ibintu ukuri atese yu imyaka tugendanye si wowe wagiraga ikigega wafashije abahe bakene n'abapfakazi si wowe warugiraga none umukobwa avuye iriya araje aranyuhagiye ese igihe twinjiyemo wabonye mpa amazi bankanda ibirenge titwovuga ngo amen amubwira ijambo rikomeye aramubwira ngo mukobwa we genda inzahaza genda wakire yesu mu izina rya yesu haleluya haleluya nara masoki elombanda ijambo rya gatatu ariryo ndangirije nyenyekeye
nugira inzu uyibanemo n'abandi nugira imyenda myinshi gerageza usangire n'abandi nugira ibiryo mugenzi wawe ntakaburane cyabugufi ikintu kimaze abakristo ubonye ni ukwishyira hejuru ngo ninjire wewe wewe nde vuga kuri demarive ati vizatambere akorde Janelandre de carta tango la sime moyana carta di do pecolare ma tabisa fe prometta sile chabugufi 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 ikha has mirongo itatu makumyabiri porotokoli icyenda umwe wo kujana mushwara undi wo kujana okovu undi wo kujana bibiriya bibiriya mwarimu abona umusirikare bamutwaza imbunda mwabagabo uri mu gusiga bibiriya ibintu aba yarayemo mwongira umukobwa w'umugore ngo usutwaze uramuzi waramusengeye kwanza tiyoba azayigatira uziyaza araruriya mukoka twara bibiriya mebarikiwa na matuwa twara bibiriya soma bibiriya umuntu yagira akazi ntabakira musabane yewe reka kurarama iyi si yagiyemo abakobwa bari bafite ifaranga kukuta hari abakobwa bari mu kuja kurya hano muntu bakajano hepfo aha hirya duba kumazi wari wajahe abantu gukangana gusa wasanga umuntu yatukuje iminwa yogosha ingohe yacuritse umusatsi aha hari ikirepe aha hari jo aha hari ruje aha hari icyatsi kibisi kera ngo so wewe so ari koya so kema so tiyize ninkandagira bitabo taharaja tarabonana n'abategetsi banabwe ngafite gusa kuko yatukuje imini yes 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 ni mambo yote ndania yote ukimupata yeye umepata byote Atakusumbukia ya ulimwenga Afika Bwana Yesu upate jote Lazima tuna Hallelujah! Hallelujah! Kwa mambo ya chakula usitie shaka Yesu aliwalisha Mema yetu Hata kia kitake Unikima Hata kibaliki Kabuwa kingi Tema we. Kwa wende mudaira nwara tuge mugitera. Tara agenda muri lifti. Ni iha jiji. Mugato. Tara agenda mugato. Tazi tre. Tazi ndege. Tazi niboti. Kuva vutse yavukiye Kimisagara. Ni hatukuriza iminwa. Ni hayogosha ingohe. Tazi Ruhengeri. Tazi Gisenyi kumazi. Wasangaga yidundaritse ati kintu ha. Icyahehe. Yes, man, it's true. Hallelujah! Hallelujah! Yes, oh! Ni wawati ya mugufi! Duche mugufi! Masia we! Duche mugufi! Duche mugufi! Ni mgo tozavo ni ma. Kanyuma we! Katore we! Haguruka da, haguruka. Haguruki bintu bila chiste. Akashambo kanyuma rikonda angirisha. Yes, asaza kutoja. Yaravuza muri Yohani cumi na kane. Ngo timuhagarike imitima ya. Mwizere ima. Nasha munise ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi ngo yadahaba ngo mba mbabwiye nimuzaza mubwira abakristo ntimukaza mubasigaho muzaza mubabwira ko Yesu ari kwaza Yesu karaza n'ukuru kw'Imana mukora ibyo mukora mwirate mwubake Yesu karaza karavuga ngo ami titwavuga ngo ami naba Yesu karaza ni hari twasome
yavuze ngo njawe amaze kumera ko ibisuko ku gicanye ngo igihe cyanje cyo kugenda kirasohoye aravuga ngo narwanye intambara nziza ngo nari nzizo kwizera ngo igisigaye mbika ibikamba by'ubugibugi ngo igihe umucamanza azamba kuri wa munsi aravuga ngo sije jenye ngo nabarya bose barinze kwizera kwa tuzabona Aburahamu tubone Eliya tuzabona Dawu tuzabona Yefuta tuzabona barugagaza tuzabona bera bose tuzasomwa tima Tanzania, Kipa, Kipa,